amarangamutima, ibyishimo byinshi cyangwa se agahinda kenshi. Ibi bintu bikoresha amakosa ntukagire ibyemezo ufatiramo. Iri ni ibanga ry'ubuzima ngiye kubagezaho mu kumwe na Nzeyimana Evodize nk'ibisanzwe ku Ntugafate TV Rwanda online. Intego yacu ni ubuzima bufite icyanga, ubuzima bufite ireme. Akubwira rero ngo ntuzigere ugira icyo uvuga igihe cyose ufite umubabaro n'agahinda. Ufite umubabaro n'agahinda ushobora kugira ibintu uvuga bikaba byakomeretsa abandi kurusha uko wowe wari wimereye, n'agahinda wari ufite ugasanga guhora gafashe indi ntera. Ntuzigere ugira isezerano ukora igihe cyose wasazwe n'ibyishimo bivanzemo umunezero. Kera abantu baranezerwa birenze kuruta ubungubu, ab'umurungano barabizi. Usanga abasaza bicariye ahantu bari ku ntango barimo barinywera inzoga, umwe kubera ibyishimo byinshi bya musaza atari no gusinda akabwiye mugenzi we akanyandiko ati kanyandiko rwose uri inshuti nziza ndakugabiye ngo uhaye inka. Urumva iyo nka ayimugabiye kubera umunezero ntiyabitekerejeho, umugore we ntabizi, famiye ntibizi cyangwa se umuryango ntubizi, ariko ati ngo uhaye inka. Kera rero ntibyatinzagamo baga bafite n'imitungo n'iki, kanyandiko agahita agenda akajya mu rutoki akagitema ubundi akagitara akagikandamo urwagwa, mu minsi mike akaba agiye gukura ubwatsi. Ati nje gukura ubwatsi wampaye inka. Mugenzi ati ati harya buriya byarabaye buriya sindikiniraga. Umugore agahita asamira hejuru ati ibyo ntibishoboka, watazi nk'ute wagize gute n'iki. Umugabo nawe kugira ngo yerekane ko ari umugabo ahubwo ntugasanga noneho hajemo ibindi, agahita abwira kanyandi katuva kanyandi ntabwo naguhaye iriya nka yonyine ahubwo nyiguhanye n'iyayo, agahita azizitura arebye kugira ngo yereke umugore ko ari we mugabo mu rugo. Sicyo nari ngambira ko narivuze ngo ntuzigere ugira isezerano ukora igihe cyose wasazwe n'ibyishimo buvanzemo n'umunezero. Kuko urumva icyo cyemezo yafashe kigira ingaruka, urumva noneho yatanze nk'umwe agatanze byashwanye n'umugore kugira ngo mureke ari umugabo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Irinde gufata icyemezo icyo ari cyo cyose igihe ubabaye cyangwa se unezerewe cyane. Guceceka ni intwari ikomeye izakurinda ibibazo. Uzaharanire kubaka ariko gusenya byo ubigendere kure. Ubuzima ni uruziga rw'agahinda gasimburana n'umunezero, ibihe by'icuraburindi bisimburana n'iby'umucyo. Uruziga rw'ubuzima rwo ruzahora ruzengurukana ibihe. Irinde gutinda ku kahise cyangwa se ku hahise cyangwa gutinde ku hazaza. Ite cyane ku gihe cy'ubu kuko kiruta ibyo bisigaye byombi. Navuga ibyo bisigaye byombi ni ibihe byahise n'ibihe bizaza. Igihe cyahise byabayemo ni amateka ntacyo wayahinduraho. Igihe kizaza ntabwo uzeje ko hazaba hameze ko ushobora no kuzabutanariho. Ariko igihe cy'ubu ngubu cyiteho kuko niyo cyaguha no kuzatambuka neza mu gihe kizaza. Intumbero ufite z'ahazaza urazihabwa n'igihe cy'ubu ngubu. Kurusha igihe cy'ubu ngubu rero aricyo witaho cyane, nicyo kiguha intambwe ugomba gutera kugira ngo n'ejo hamere neza. Kuvuga bikururira nyirako ibibazo bitagira ingano. Wireka gukora ibyo ugambiriye gukora ngo nuko hari ababinenga bakabinyukanyuka n'ibirenge byabo. Icyo ushaka ni ubukizi, ntabwo aribo bakizi. Nibavuga ariko wowe ukore, kora ibyawe kuko niwe uzi icyo ushaka, biguca intege. Burya abantu mu ijoro barashibuka bakavuka bundi bushya. Niba utizeye neza ireme n'ukuri kw'ibyo ugiye kuvuga, byihorera bazavuga ntibazabura, kandi n'ibiganiro ntibizigera bihagarara. Buriya ndakubwira ngo wagutunga inkweto imiguru 300 cyangwa 400 zitagukwira, watunga imiguru ibiri cyangwa umwe gusa ugukwiriye kandi neza. Ntuzatinye urupfu, ahubwo uzatinye gutatira indangagaciro zawe. Ntuzaharanire gutsinda abandi, ahubwo uzaharanire kwitsinda wowe ubwawe. Umunyembaraga si ubasha gutsinda abandi, ahubwo n'ushaka kwitsinda kuko abo bandi bo ni abanyantege nke. Hangana n'ibyawe, ibyo abandi bashaka bica ubundi. Roho z'abanyabinyoma zirapfa ariko roho z'abanyakuri zihoraho. Twe tugire ukuri tuzahoraho. Ubuzima budasaba gutekereza no kwibaza ibibazo burutwa n'ubutariho. Aha ni ushoreje kandi niho njya mbabwira ngo isi twayihawe
nk'abantu kugira ngo tuyigenge. Uriya muntu w'ugenge se Imana yemeye kugira ngo ayigenge arusheho kuyigira nziza. Nuko turegera tuyigira mbi ngaho ibyo byose tukugenda dukora ibisasi yo kurimburana n'iki tuyigira mbi kurusha. Gerageza kugira ngo usige isi ari nziza kurusha uko wayisanze. Ubuzima budasaba gutekereza no kwibaza ibibazo burutwa n'ubutariho. Kugira ngo ugire ubuzima bufite icyanga, ubuzima bufite ibyishimo, nuko aba ari ubuzima butandukanye n'ibibazo. Ibibazo rero bikemuka gute? Ibibazo bikemuka ari uko wabitekerejeho. Ni ya meditasiyo nyababwira, jya ahantu wiherere uvuga uti ikibazo ko kimeze gutya na gutya nagikemura gute. Nugenda ugakora meditasiyo ukakibazaho neza ukagicengera ukavuga ngo giterwa n'ibi ngibi, ibi ngibi byavanwaho gute, n'umuti wavanwa cya kibazo wawubona. Nibwo uzabahanganye n'ikibazo neza ukirwanye ugitumbere, ntabwo ari ukugihunga. Kutibaza ku kibazo siko kugitsinda, aho kukibazaho ukagitumbera ugashaka imiti yagikemura uko no gukemura icyo kibazo. Ukora meditasiyo ubundi nubona umuti w'ikibazo ubusangize n'abandi, naho basangize abandi ibibazo byagira bivaho buhoro buhoro. Ntabwo ari ngombwa ko ibibazo ari byose wazabikora cyangwa se ari wabyirengera, ariko byibura agira umusanzu utanga kugira ngo hagire ibibazo bimwe na bimwe bikemuka. Nibwo tuzagira abantu bafite ubuzima bufite icyanga, ubuzima budafite ibibazo. Tekereza, meditasiyo niyo nama iruta izindi. Nizeyimana Evode Nzevo, icyo musabira ni kimwe. Inama tubaha biracyagara ko nyine abazumva cyangwa se abazigeraho baracyari bakeya. Umusanzu wawe nuwe kugira ngo bigere ku bantu benshi. Ni ukora subscribe, like ndetse na share. Tugire inama muri comment tubwire ngo mwakosora ibimwagira gute. Tubafite byinshi ku Ntugafate TV Rwanda online, hariho filime, hariho za amakomedi, hariho ibiganiro nk'ibi ngibi, hariho ibango ry'ubuzima, hariho ibyinshi biriho. Ubuhamya bw'abantu nawe bwagira icyo bugufasha. Inkuru zitandukanye, dufashe kabisa, dufashe turebe uko umuryango Ntugafate TV Rwanda wakwaguka. Turabakunda cyane. Aha, mbabwira ko kandi mu serivisi tujya dutanga ku Ntugafate TV Rwanda online turababamariza abakora ibirori, tubarangira aho mwakorera ibirori binyuranye. Aha, dufite amatorero yabyina ibya Kinyarwanda, ababyina bya kizungu, tukagira orchestre cyangwa se band, full band cyangwa se semi live. Ibi byose ni ibintu tubakorera. Tubafitiye abasaza bavuga imisango, tubafitiye aba MC, tubafitiye abamama basohora abageni, tubafitiye abategura abageni gutegura uruhimbi, ni byinshi. Mbese ibijyanye n'ibirori n'ubukwe ni ibintu byacu. Tubafitiye ahantu hashya ubungubu hitwa muri Sweet Garden. Hano ni mu Busanza ku bantu baturiye hafi za Kanombe na za Nyarugunga na Kicukiro hakurya. Ahantu hari ubusitani ubushya bwiza ho kwakirira ibirori binyuranye. Tufitemo kandi na serivisi ya resto bar. Nituvuga resto bar umva nyine ibyara no kunywa ndetse no kurya igikoni cyiza, ariko akarusho none hakaba ngo kuri muri Sweet Garden hari naho kuruhukira, harimo ibitanda byiza waruhukiramo uturutse kure waje kuri Kigali. Nyarukira muri Sweet Garden mu Busanza Nyarugogo. Ubundi bisobanuro 0721 6916 16. 0721 6916 16. Umuntu nawe wumva ushaka ko ibikorwa byacu byagoka rwose, iyi telefone iri no muri mobile money, wasukumaho akantu ubundi gakomeza tukaba cukumburira ibintu byatuma umuntu agira ubuzima bufite cyangwa ubuzima bufite ireme, ubuzima bw'ibyishimo, ubuzima butishima urutwa n'ubuzima butariho. Ubuzima buraho ngaho budatekereza ku bibazo ngo bushake ibisubizo byabyo urutwa n'ubuzima bwazimye, ubuzima butariho. Nongere subiremo ngo burya ubuzima buzima, ubuzima butazazima n'ubuzima bw'ukuri bugendera ku kuri bwanga ikinyoma. Abanyakuri ntabwo bazapfa burundu, kuko ibyiza bakoze, ibinyakuri basize bizahoraho iteka ryose. Ubuvivi n'ubuvivure bugende bubyibuka bubibukiraho. Ndabakunda cyane, mbibutsa.
subscribe ni ingenzi, kora like ndetse unasharinge ibiganiro ku bantu benshi bashoboka. Ciao ciao.